nabonye intebe z'abayobozi kanze muri ADEPR ziri guhirima. Ngiye kubona mbona abantu bari guhirima bakagera nk'iyo ngiyo mu kabande. Wakubaka isengero 100, wakubaka urusengero ukarwubaka, ariko imbere yawe hari abakene bari kuhagwa, imbere yawe hari abantu bashonje. Ndagira ngo nkubwire ngo iyo ni imirimo itazakurengera. Ufite amatwi yumve icyo umwuka abwira amatorero. Nagiye kubona mbona haguye imvura nyinshi cyane. Ya mvura nyinshi imaze kurwa, mbona imigezi n'inzuzi biruzuye. Nabonye hano imbere abantu benshi bibacanga bafite n'amadiplome yabo, bafite amadiplome yabo yo mu cyiciro gihanitse. Mbona byabashanze, ariko ngiye kubona mbona umuntu w'Imana, Imana imuhuje n'undi muntu. Imana irambwira ngo uko yagaburiye Eliya muri cya gihe, mu by'ukuri gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa. Ariko nababwiraga ngo Imana iteza ikibazo kugira ngo ikemure ikindi. Nabonye hari ikibazo kigiye kuvuka mu itorero rya ADEPR. Myaka ngo 5 ngo yo kongera kuyobora, ngo nubundi ngo Imana ishimwe niba itaravuganye nawe. Iriya myaka 5 ntago uzayimara uyoboye. Ndakubwiza ukuri kandi ngiye mbivugira no kuri kamera, kuko nabonye hagati hazamwe ikibazo, ibyo abantu bibwira birahinduka. Reka kwirata, kozi paruwasi izi nizo dukeneye. Imana yibishyira mu ijanisha ikareba ngo mbese uyu muntu abikoze kubwishyaka ry'umurimo cyangwa hari izindi nyungu uyu muntu arangamiye. Imana yambwiye ngo ije gushyira ukuri kose ahagaragara itekereza. Imana irambwira ngo ntacyo mwari mwabona. Ibyo abantu muri kuvuga ngo birakomeye, ngo biracyoroheje. Imana irambwira ngo utu n'utwana ngo bya nyina na byase na byasekuruza byabyo bya bindi bikuru by'ibigaga. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo ibi bibereyeho kugira ngo ugende utangariza abantu, ubabwire ngo bamaze kwibagirwa ibyo nabakijije, ngo ubabwire ngo noneho ibije ntabwo bazabirokoka, kubera ko wibagiwe yamanuka Imana yakurokoye. Indi manuka igiye kuza ntabwo uzayikira. Uyu rero Isaka aba muri kiriya gihugu cy'Igerari, ariko afite amakuru yahawe n'ijuru. Nayahe makuru wicaranye aho muri korari nubwo uzi kuririmba neza? Nayahe makuru wicaranye? Ese kuba uri umuyobozi w'itorero, nayahe makuru wicaranye? Nigeze manura ndababwira ngo nabonye marayika w'Imana ahirika intebe z'abayobozi mu madini n'amatorero. Icyo gihe bibi ntambara biburugamba. Ariko na n'uyu munsi abashoje intambara ngo ibyo wahanuye, uyu munsi intebe zabo zarahirimye. Bamwe banagize n'ipfunwe no kujya mu rusengero bibatera ipfunwe. Ariko ndagira nkubwire icyambere kubuyoboye ngo njyewe ngo narize. Harugeze ambwira ngo twagiye twiga bari kureba none dore turabayoboye iyo bajya kwiga. Ariko ndimo gusenga Imana yasanze irambwira ngo genda ubabwire ngo benshi biringiye Igifaransa bakiringira Icyongereza aho kwiringira Imana. Ubabwire ngo hano imbere gato Igifaransa n'Icyongereza bigiye gukama. Ndabisubiramo. Yambwiye ngo ninze mabwira ngo abiringiye Icyongereza n'Igifaransa bakishingikiriza kuri ibyo aho kwishingikiriza ku Mana, ngo babwire ngo Icyongereza n'Igifaransa hano imbere gato, hano imbere Igifaransa kirakamye, Icyongereza kirakamye. Nabonye intebe z'abayobozi kanze muri ADEPR
ziri guhirima, ngiye kubona mbona abantu bari guhirima bakagera nk'iyo ngiyo mu kabande, kandi bari barazamutse barageze hejuru. Imana irambwira ngo uzubabwire ngo noneho ihereye hejuru mu bushorishori, intebe zabo zirahirimye kugeza hasi ndani, hahandi hasi. Nituvuga hasi nawe ubyumve, hasi ni kuri wa munyagice burya nawe aba afite intebe. Uri kuza ngo nanjye ngo ngambiriye ngo kwinjira muri ibi bintu, ari kureba ko bazi gukata umuzika neza, nta byo gukizwa ashaka, uwo nguwo nawe intebe ye igiye guhirima. Yemwe ndababwiza ukuri, iyo manura ntabwo manura nshingiye ku marangamutima cyangwa kugira ngo munkunde, kubera yuko ngiye manura uko ntegetswe n'Imana. Uzanareba uzasanga mara n'igihe kinini navuze. Kandi ikindi, umugambi w'Imana wishakira inzira. Hari abantu benshi bagiye bimwa ijambo kubera ko ubuhanuzi bwabo buriya muri iki gihe cya none mu madini, abantu bakeneye wa wundi uvuga ngo iravuze ngo nimuzane amafaranga, muzane amafaranga. Ariko twebweho ntabwo twubakiye ku madini runaka, ahubwo twebwe duhagarariye ikiremwa muntu hano mu isi. Ntabwo dushaka yuko umuntu Imana yaremye yarimbuka. Wakubaka isengero 100, wakubaka urusengero ukarwubaka, ariko imbere yawe hari abakene bari kuhagwa, imbere yawe hari abantu bashonje, ndagira ngo nkubwire ngo iyo ni imirimo itazakurengera. Kubaka urusengero nibyo, gukora imirimo yo mu rusengero nibyo, ariko nanone ongera ugende uvuga utariko nubwo ibi byo mu rusengero mbikoze, ese ni bangahe nibura nagiriye neza banangira ubuhamya bakavuga ngo uriya mukozi w'Imana yatugiriye neza, twabonye icyo kurya kubwe. Nibuka madamu yigeze arwara turi mu gihe cy'ubukene, ariko ngiye kubona mbona yewe nari inuranye n'abantu bifashije ntibagira icyo batumarira, ariko haza umuntu w'umukene nabuze n'ifu y'igikoma, amereza inoti ya 500, arangije akajya aza gukora uturimo afasha madamu, arangije arongera ajya gukorera amafaranga, arongera azana indi noti ya 500. Icyo gihe nari nabuze ifu y'igikoma yo guhereza madamu arwaye. Uyu mwanya ndi kuvuga ngo Yesu we, mfite umugambi wuko nungirira neza nubwo hashize igihe, uriya muntu wakoze biriya nzamugirira neza, ku neza Imana izangirira nanjye nzamugirira neza. Ni bangahe ko wari umukene wabikoze? Sinari inturanye n'abantu b'abakire kandi dusengana. Ndagira ngo nkubwire ngo ufite amatwi yumve icyo umwuka abwira amatorero. Nagiye kubona mbona haguye imvura nyinshi cyane, ya mvura nyinshi imaze kurwa, mbona imigezi n'inzuzi biruzuye. Ngiye kubona mbona imigezi iruzuye cyane, mbona abantu bagendaga babuze amayira banyuramo kubera imigezi yari yuzuye n'inkangu zabaye nyinshi. Imana irasanga irambwira ngo bwira abanyabwenge biteganyirize ngo kuko iriya mvura nimara kurwa, imigezi imaze kuzura, ngo abantu benshi bazabura icyerekezo, abantu benshi bazabura iyo bagana. Imana irambwira ngo nta kindi kizambutsa abantu iriya migezi igiye kuzura, ni imirimo myiza yo gukiranuka, nukuba warubashye Imana ukagendana nayo, ugasengera mu kuri no mu mwuka. Imana irambwira ngo kandi imbere gato abantu benshi bagiye kumwara, abari bishingikirije ku cyo bari cyo. Ugasanga umuntu arishingikiriza ngo njyewe ndi ubwoko ubu n'ubu, ibyo si byo ngibyo urabyiratana, ibyo se byakumarira iki? Ugasanga umuntu arishingikiriza ngo njyewe ngo nize amashuri, ugasanga na bene nyoko mwose ibere rimwe urabanga ngo nuko wize.
ubu se ubwo wize umunsi uzaba wapfuye ayo mashuri azagufata kujyane mumva? Ndagira ngo nkubwire ngo Imana yambwiye ngo mbabwire ngo benshi bishingikirije ku mashuri yabo, ngo babwire ngo Icyongereza n'Igifaransa imbere kigiye gukama. Mu by'ukuri narababwiye ngo uyu mwaka ni umwaka w'ibihombo ku bantu benshi. Ndababwira ngo uyu mwaka ni umwaka w'amarira ku bantu benshi. Ariko uyu munsi urasanga umuntu utunze imodoka ari kurira. Ejo nagiye i Kigali ngendana n'umunyemodoka, ngiye kumva numva aratubwiye tumva rero buno kugura esasi udatwara imodoka zitwara abagenzi nk'izi modoka zacu ku giti cyacu, ubu ngubu ushobora gusanga mu muhanda muye n'ibibazo. None nyabuneka mubikore mutya, niba duhagarika muvuge ko tugiye gusura umuntu wabyaye, kandi mwese muhurize kuwitwa Kararisa, dore nitwa runaka, muvuge ko tugiye aha n'aha gusura Kararisa wabyaye. Mu by'ukuri bantu b'Imana, nubwo atunze imodoka urumva we adahangayitse? Uyu ni umwaka abantu benshi bahangayitse, ugatunga imodoka ugahangayika, ukagira akazi kaguhemba amafaranga menshi ugahangayika, wareba uko ka kazi uri guhembwa amafaranga menshi, ariko kwishyura minerivare no kubona umushahara no kubona ibyo kurya no kubona amafaranga yo kwishyura inzu ku bari mu mazu y'abandi no kubona ayo gukemuza bya bibazo, ugasanga ni ikibazo. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo nubwo bimeze bityo, umuntu wavuganye n'Imana akaba yicaranye isezerano ry'Imana, byange bikunde Imana izamugirira neza. Nabwiye abantu ngo ikamya akagezi, ariko hari ahandi hantu yafukuye akandi. Mwibuke ko Eliya akagezi yanywagaho amazi ngo karakamye. Imana irangije iramubwira ngo Eliya, dore akagezi kakamye, haguruka ujye i Serafati, hari akandi kagezi mfukuyeyo, hari umupfakazi uri i Serafati, mutegetse kukugaburira. Umuntu w'Imana wubashye Imana nabonye hano imbere abantu benshi bibacanga, bafite n'amadiplome yabo, bafite amadiplome yabo yo mu cyiciro gihanitse, mbona byabashanze. Ariko ngiye kubona mbona umuntu w'Imana, Imana imuhuje n'undi muntu. Imana irambwira ngo uko yagaburiye Eliya muri cya gihe cyuriya mugore ucura mupfakazi w'i Serafati, Imana irambwira ngo niko abantu b'Imana hano imbere igiye kubahuza n'umuntu uzabagirira neza kandi bakabaho mu buzima bwiza. Maze iminsi ndi gusenga Imana nyibwira ngo Mana, dukeneye ko uduhuza n'undi muntu w'umugisha, kuko Yesu yari yikoreye umusaraba, ariko ngo ahura n'uriya Simoni w'umunyakureni amwakira uriya musaraba. Ukeneye guhura na Simoni ukwakira uwo musaraba. Twibuka yuko uriya Eliya nawe yaragaze mu bihe bikomeye, kuko akagezi kari kakamye, ariko aza guhura n'umupfakazi w'i Serafati amugiriraho umugisha. Imana iguhuza n'umuntu wo kugufasha mu bukene bwawe, mu nzara irahi wawe, uhure n'umuntu wo kugufasha kwishyura inzu. Imana itaguhuje n'umuntu wo kugufasha kwishyura inzu, ejo hazaza banayigusohoramo. Bene amazu bagusohora mu mazu yabo ukamwara ugaseba, kandi uri umukozi w'Imana. Senga isengesho rivuga ngo Mana, nyeneye kumuza n'undi muntu wo kunsayidira. Uherekera kose abantu bagiye basayidirwa n'andi maboko, hari ukuntu Imana iguhuza n'andi maboko. Ibyo utarushoboye ukabona n'ubundi urabishoboye kubera Imana ikoresheje wa muntu. Hano imbere nababwiye ngo inzuzi zimaze kuzura, ni ukuri nuva Inyange ujya i Kigali uzasanga Nyabarongo yuzuye. Aho uzava hose bigusaba kwambuka uruzi uzasanga rwuzuye. Nabonaga n'imigezi mitoya yuzuye, wajya no kuwambuka bikanga. Imana irambwira ngo iriya migezi tuzayambutswa n'imirimo
n'imirimo myiza turi gukora uyu munsi. Ese uri gukora iyihe mirimo? Ni iyihe mirimo uri gukora izagufasha kwambuka ruriya ruzi ruri imbere yawe? Imana yigeze ibwira Yosuwa, iramubwira ngo bwira abantu bashake amahamba kuko bagiye kwambuka uruzi, kuko bagiye gukora urugendo rukomeye. Hari urugendo rukomeye ruri imbere yawe. Nuba udafite amahamba ni imirimo myiza, uzabyitwaramo ute? Dufite abantu Imana yagiriye neza, ariko ugasanga abantu ni ingumya, ugasanga abantu bafite ubugugu. Ariko buriya umuntu ukunda gutanga, biravuga ngo umunyabuntu azabyibuha. Rega nituvuga imirimo myiza ni ibyo ugirira abandi. Haleluya. Imirimo myiza ni ibyo ugirira abandi. Hari igihe nkagenda mu by'ukuri nanjye nta bintu mfite, ariko nkagenda abantu basaba bati mukozi w'Imana, nkavuga ni muri dukeya nanjye umaye Imana, nanjye reka mereze runaka mu by'ukuri. Kandi nkabona Imana igeze ute? Nkabona Imana impaye umugisha. Mu by'ukuri gutanga bihesha umugisha kuruta guhabwa. Ariko nababwiraga ngo Imana iteza ikibazo kugira ngo ikemure ikindi. Nabonye hari ikibazo kigiye kuvuka mu itorero rya ADEPR. Nabonye hari ikibazo kigiye kuvuka mu itorero rya ADEPR. Ngiye kubona mbona cya kibazo kinyeganyeje ibintu byinshi, ngiye kubona mbona cya kibazo gitumye itorero ryongera gusubira ku murongo. Imana irambwira ngo genda ubabwire ngo uyu munsi nakavuyo, ngo ariko hari ikibazo kigiye kuvuka kizanyeganyeza ibitanyeganyega, bya bindi bitanyeganyega bizasigara bihagaze, ariko ibinyeganyega kuko ari ibyaremwe byose bizakubitwa hasi. Kuko icyambere uri kwishima ngo Imana ngo yanyongereye manda, ngo nubundi ngo nahawe ngo imyaka ngo 5 ngo yo kongera kuyobora, ngo nubundi ngo Imana ishimwe. Niba itaravuganye nawe iriya myaka 5 ntago uzayimara uyoboye. Ndakubwiza ukuri kandi ngiye mbivugira no kuri kamera, kuko nabonye hagati hazamwe ikibazo, ibyo abantu bibwira birahinduka. Reka kwirata, reka gusifura, reka nubundi kogeza ngo igitego kandi umusifuza atarasifura, kubera yuko iri torero riracyari mwiminduka. Imana yambwiye ngo mabwire ngo ubuhanuzi bw'umukobwa witwa Riziki buracyari mu itorero, ntago bwari bwarangira. Imana yaramusanze iramubwira ngo igiye gukorera urutoki rwayo, kandi izahera hejuru uruhabuzo ruzakora, hagati umuhoro uzakora, hasi isuka izakora. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo na n'uyu mwanya ubwo buhanuzi bwa Riziki ntago bwari bwarangira. Imana iracyakorera urutoki rwayo. Uyu mwanya haracyari ibintu Imana ishaka gukuramo. Imana idufashe cyane. Munyemerere bene data, niba turi abagenzi bajya mu ijuru, tubane n'abantu bose amahoro. Kandi ibintu by'uburyarya Imana ireba ibyo twebwe tutareba. Kuba wavuga uti nubundi turashaka abakozi bize bameze gutya, burya Imana yo ikora icyo bita ijanisha, ikareba mu mutima. Ese ni inyungu z'itorero cyangwa hari ibindi uyu muntu arangamiye? Kuba wavuga uti tugabanya abakozi paruwasi izi nizo dukeneye, Imana yibishyira mu ijanisha ikareba ngo mbese uyu muntu abikoze kubw'ishyaka ry'umurimo cyangwa hari izindi nyungu uyu muntu arangamiye. Imana yambwiye ngo ije gushyira ukuri kose ahagaragara ihereye ndani mu mutima. Niba ibyo bintu koko ari ishyaka ry'umurimo w'Imana riri mu mutima,
Imana igiye kubyerekana, yerekane yuko uriya muntu afite ishyaka ry'umurimo w'Imana. Ariko niba ari ubundi bucakura n'uburyarya n'uburimanganya no kwikunda biri mu mutima wawe, Imana yambwiye ngo ibyo byose igiye kubishyira ahagaragara. Ikibabaje nuko nabonye benshi bakurwa ku buyobozi, ibyo bari bita ngo manda zabo zitarangiye. Imana idufashe. Imana irambwira ngo uko muri kubona impinduka, nigeze mbabwira ngo Imana igiye gutambagira ibihugu bitandukanye, abantu benshi babifata brag. Ariko uyu mwanya urebe, Yesu uretse abandi b'impumyi batareba, ubu wakubaza ngo Imana igeze itambagira ibihugu byinshi ntiri kubitambagira. Yari yabitambagira imodoka zitari zamereraho ibyatsi, abantu bazihunitse mu bipangu byabo, bazihunitse kubera kubura esasi. Ejo nagiye i Kigali, ngiye kubona mbona umumotari wari untwaye tujya kuri sitasiyo agiye kunywesha esasi. Ageze bibanza kuba ibibazo nyine n'imodoka zihari zabuze esasi. Mu by'ukuri nanjye bwari bwije, mfite urugendo rurerure, ndimo nibaza icyo nakora kubw'imbabazi z'Imana. Ubwo hari uko byagenze, mbona esasi barayibahaye, ariko icyo ngo bari bazize n'umuntu waruzanye akavido mu modoka agahereza undi muntu ngo bamushyiremo esasi, ariko babibonye. Kuko niba hari ikibazo buno kiriho gikomeye, ikibazo cya esasi kirahangayikishije. Imana itabara abantu bayo. Mu by'ukuri mbere wabaga wajyana n'ikidomoro cya esasi ukajya kurangura esasi, ariko sinzi ko buno byakunda. Ubwo rero mu by'ukuri ntekereza ibintu byinshi, ndimo mbitekereza. Imana irambwira ngo ntacyo mwari mwabona, ibyo abantu muri kuvuga ngo birakomeye, ngo biracyoroheje. Imana irambwira ngo utu n'utwana ngo bya nyina na bya sekuruza byabyo, bya bindi bikuru by'ibigaga, ngo ntago byari byaza. Kubera yuko nabonye twinjira mu bihe bigoye. Imana irambwira ngo mbese ikitaravuzwe n'iki? Ubuhanuzi bw'iyi Bibiliya buvuga iki? Ubuhanuzi bw'iyi Bibiliya buvuga yuko hazaza ibihe birushya. Hazaza ibihe bigize ute? Birushya. Ibi bihe birushya rero ntabwo bizaza ku biti, ntabwo bizaza kuri aya mabuye tureba, ahubwo bizaza kuri twebwe abana b'abantu. Ariko icyo gihe Yesu yaravuze ngo nimubona bije muzararame mutumbire mu ijuru, kuko nta handi gutabarwa kwanyu kuzava ni ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Kandi nongere mbabwire, wowe Imana yarinze ikakurindana n'umuryango wawe, ugahiga n'imihigo ukavuga ngo Mana nundinda nkabona unyambukije iki kibaya nzagukorera. Icyo uri gukorera Imana ni ukujya gusambana, icyo uri gukorera Imana ni ukujya kunywa inzoga, icyo uri gukorera Imana ni ukuriganya. Imana yambwiye ngo ije kubonana nawe, kubera yuko ejo bundi nakoze urugendo ngi Kigali. Noneho ariko kuko Imana yambwiye ngo nibuka ko nababwiye ngo nimujya mukora ingendo z'imodoka mujye mubanza muzisengere. Sinjya nkora urugendo rw'imodoka nabanje gusenga. Imana irambwira ngo ndabana nawe kandi ndagarukana nawe. Ariko turagenda, tugeze mu muhanda, umushoferi wari utwaye ivatiri twari turimo numbaze aho ibitekerezo bye byagiye. Ngiye kubona mbona imodoka agiye kuyiroha munsi y'umuhanda, hari imanga ku buryo iyo tumanuka mu manga twari kuzagera hasi n'imodoka ubwayo itagaragara. Hano hari abadamu n'abakobwa batatu bagendaga, yarayibaroshyeho barasimbuka, ariko nuko yahise ubwenge bugaruka arayigarura mu muhanda. Ariko nubwo bari basimbutse n'ubundi yari igiye kububarara hejuru, igakomeza yibirindukaho nabo bagapfa. Mu by'ukuri ndangije ndavuga ni Imana ushimwe. Uwari uri muri iyo modoka nutazi gusenga avuze ati ahangaha ni Imana iturokoye. Turagenda tugeze imbere, wari utwaye bisi za Ritiko nawe abadepashira izindi modoka, abanyuze mu mukono twarimo, agiye kutwurira hejuru.
haraguru mu mukingo yari borodire igiye hasi cyane, agiye kutwurira neza neza, aduhushaho gatoya, habonekamo akanya gatoya imodoka yanyuzemo ku ruhande rwa borodire n'iyo bisi. Aho naho tubona turokowe n'Imana. Abari muri iyo modoka baravuga bati niba hano hari abantu basenga, uru rugendo mwarusengeye ko turi kubona ari ibibazo. Ndimo nibaza ngo ibi bintu, impanuka ebyiri mu rugendo rumwe zikomeye, Imana turinze, ibi bintu ni ibiki? Ijwi ry'Imana rirambwira ngo ibi bibereyeho kugira ngo ugende utangariza abantu, ubabwire ngo bamaze kwibagirwa ibyo nabakijije, ngo ubabwire ngo noneho ibije ntabwo bazabirokoka, kubera ko wibagiwe yamanuka Imana yakurokoye. Indi manuka igiye kuza ntabwo uzayikira, kandi uzapfa, uzanarimbuka, kubera yuko wibagiwe ya masasu Imana yagukijije. Ibyo ugiye guhura nabyo ntabwo uzabirokoka, kandi uzapfa, uzanarimbuka, kubera ko wibagiwe ya seta Imana yagukijije. Ibigiye kuza ntabwo uzabirokoka, kandi uzapfa urimbutse, kubera ko wibagiwe bwa burwayi Imana yagukijije. Ibigiye kuza ntabwo uzabirokoka, kandi uzapfa urimbutse. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo mwibuke impfu Imana yabarinze. Ubu se nahoze ndeba hano kuri aya matelefoni yacu, mbona umuntu urwaye urimo kongererwa umwuka. Ndangije ndavuga ariko twebwe twatanze iki kugira ngo tube turi kuvuga bikemera? Ndangije numva nkuyemo isomo rivuga ngo umwuka wanjye, ubuzima bwanjye mu gihe ngihumeka nzacuruza, ariko ubucuruzi bwanjye nubwo kugira ngo nibura nshakire data wa twese inyungu. Mu byo ukora byose shakira Imana inyungu, mu bucuruzi bwawe ushakira Imana inyungu. Imana ntiyakurengeye abarozi niba baraguhitanye. Ubu se kuki wabyibagiwe? Bagiye kugukubitisha n'inkuba, ariko ntibyagira icyo bitanga. Abantu bashatse gusenya urugo rwawe biranga, ariko uyu mwanya Imana irimo irakwibutsa kugira ngo wongere wibuke. Kandi nanone Imana irambwira ngo aba bantu bagiye bahiga imihigo ntibayihigure. Imana irambwira ngo mboneho no kubwira abantu bagiye babeshya. Ugasanga umuntu aragiye, yabona Vedaste ndi kuvuga ubutumwa, yarangiza agatangira akavuga ati mukozi nzakugurira ikositime, ndabyiyemeje. Yarangiza ubwo ni nk'umuhigo yibohesheje. Undi ati rwose niyemeje yuko nimbona akazi nanjye nzakwishyurira inzu. Uwo ni nk'umuhigo yiyemeje. Undi ati rwose niyemeje yuko Imana nima akazi abana bawe n'ubundi nzagufasha kubarihira amashuri. Uwo ni umuhigo yiyemeje. Ariko yamara kubona n'ubundi ibyo bikemutse, agahita yibagirwa icyo yarahize. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo mbese ko imbere gatoya hari ibigiye gutuma muhiga, muzahigira imihigo ku yindi. Imana irambwira ngo niba uzi ko wabeshya umuntu w'Imana, ngo kura urusaku imbere y'Imana rwo kuvuga ngo Imana ngo yamaye amasezerano. Imana yaguye amasezerano se abakozi b'Imana wabeshye ni bangahe? Kuko Bibiliya ivuga ngo urugomo wagiriye mwene so Yakobo niko ruzagusubira ku mutwe. Ukimara kubeshya umuntu w'Imana, ndagira ngo nkubwire ngo uwo ni umwaka. Buriya twebwe imbere y'Imana turi abantu bahesha umugisha, kandi umugisha w'Imana ukagira umumaro. Nakunze umubyeyi umwe yigaza amezi inote ya 2, avuga ati mukozi w'Imana rwose ugura icyayi ugiye mu murimo w'Imana. Ya note ya 2 ifungura imigisha ye. N'uyu munsi ajya ambwira ati mukozi w'Imana muri abantu babahesha b'umugisha. Ati ya note ya 2 naguhaye, ati yafunguriye imigisha, inzira z'imigisha. Ati uyu munsi rwose nukuri Imana yangiriye neza. Mu by'ukuri icyambere
guhiga umuhigo n'uwuhigure birutwa no kutawuhiga. Kandi burya ntabwo ari umuntu ububeshye, ahubwo ububeshye Imana yamuhamagaye. Kandi ikindi, hariho n'abandi umwuka w'Imana abwira ati kora iki, ugasanga ararwana n'umwuka w'Imana nkaho ari gukirana n'umuntu. Uko nguko uri kurwana n'umwuka w'Imana, ujye umenya ngo burya ni Imana uri kurwana nayo. Nishyira urufunguzo mu byawe uzasanga waribeshye. Niba umwuka w'Imana akubwiye ngo uriya muntu mugurire Bibiliya, dore nta Bibiliya agira, uzayigure. Niba umwuka w'Imana akubwiye turiya mukozi w'Imana nta telefone afite, mugurire telefone, uzayigure. Niba umwuka w'Imana akubwira ngo uriya mukozi w'Imana n'ubundi mugurire kamera ijye imufasha gukora umurimo w'Imana, uzayigure. Niba umwuka w'Imana akubwira ngo fasha abakene 3 ubaremere umuceri nabo bumve ko Yesu agira neza, genda ujye ku isoko ugure. N'ubundi niba urya kandi bari kuvuga ngo Mana habwe icyubahiro, uriya muntu mumugisha izaguha umugisha. Niba umwuka w'Imana akubwira ngo sura mu bitaro urebe abantu bababaye ubagirire neza, uzabikore. Kandi ngo hari n'abantu bashaka abantu bagirira neza bakababura, ugasanga umuntu aravuga ngo uwama umuntu ngirira neza. Ubu se turi hano kuri teri, turi abakozi b'Imana, abantu bagenda badusaba natwe ubwacu nta bushobozi dufite, kandi muri dukiya dufite tukemera kubaha barahari. No mu bitaro nitugenda tukanabasura tukareba ukuntu n'ubundi muri bikeya n'ubundi Imana yaduhaye twagira icyo dukora. Urarinda uvuga ngo uburabo gufasha, warebye uburyo bwose ukatubwira ngo nimumfashe turebe abantu nibura twagirira neza. Niba ntabo gufasha ufite, twebwe turabafite kandi tuzabafasha. Niba ushaka no kugira ngo umenye ko ibintu nibura utanze umenye ko bibagezeho, twabonye ko muri uyu murimo harimo n'indi manganya ziza zikanabeye, tuzanabigukorera rwose, unabone yuko bya bindi watanze byageze kuri zambabare. Mu by'ukuri nimureke dukorera Imana. Hano imbere iki kiraro abantu benshi nabonye bagwa mu kira babura ubwambuka, imvura ibanyagirira ku nkombe ya za nzuzi zitandukanye, baranyagirwa, mbona imigezi iruzuyira n'abatwaye bamwe barapfa. Imana irambwira ngo imirimo iri gukorwa uyu munsi nizatuma abantu bambuka n'ubundi bakagera hakurya mu masezerano. Kandi umuntu nabonye agiriwe agize umugisha wo kwambuka agafata hakurya, nagiye mbona bari mu ndabo nziza mu majaride meza. Imana irambwira ngo hakurya ni mu masezerano. Mbere yo kugira ngo amasezerano yawe asohore, hari aho ugiye kubanza kwambuka, kandi numara kuhambuka uzaririmba itsinzi, uzavuga ngo shimwa Mana kuko utabeshya, kuko iby'Imana yavuganye nawe igiye kubisohoza. Ariko ni ngombwa kugira ngo ibisohoze hari icyo nawe ikwibukiyeho kugira ngo ugere hakurya muri ya masezerano y'Imana. Imana iguhe umugisha nshuti yanjye. Ubu butumwa ndabubwira abari mu Rwanda n'abari mu mahanga, mu bihugu bya hafi n'ibya kure, baneze amatwi bumva ururimi rw'Ikinyarwanda, kugira ngo n'ubundi Imana iture muri bo, igendere muri bo, ikorane nabo. Hari abantu basenga ariko bagasengana uburyarya. Iyo usenga uri umunyabugugu ntabwo Imana ikumva, kuko uturanye n'abashonje, uri kubimena muri puberi, ariko abantu bari kwicwa n'inzara. Surarinda wajya kubimena. Ubu ngubu imbabare ziri kubura ibyo kurya nizinga, watetse ibyo ushoboye, ahubwo ukaba bati kubera ko depo ni ifite depo ngari, n'ubundi reka ndebe n'umuntu naremera agafuka k'umuceri. Nturya umuceri uko ushaka, nibura se konza abantu batabona ku muceri. Ndabazi benshi batabona ku muceri wo kurya, ntuwumena muri puberi. Wanyuzeho kambwira se wenda nkagenda nkanabafata nkakubwira nti dore ngaba nibatange n'ubuhamya biyumvire, ukamenya ko umuceri watanze wabagezeho. Imbabare ni nyinshi, niba nta mbabare ubona. Hari abantu tujya tuganira bari mu bihugu by'i Burayi bakambwira bati twebwe hano nta nzara ihaba.
iyo ugeze hano nta nzara ihaba, n'udafite akazi abona icyo kurya. Ariko jya wibuka yuko bene wanyu hano muri ibi bihugu byacu bya Afurika inzara iba imeze nabi. Uteganyiriza ubugingo bwawe. Bibiliya iravuga ngo abanyabwenge nibakora imirimo myiza bibikira ubutunzi buzaba urufatiro mu gihe kizaza, kugira ngo basingire ubugingo nyakuri. Ubu buzima tubamo ni nk'uburabyo. Hari mwene data wavuze ubutumwa arangije asoroma uburabyo. Ubu burabyo mwese murabubona, asoroma uburabyo. Ubu burabyo ureba ubu ngubu nubwo mbuciye aha ngaha bushobora kumara imyaka 3, umwaka umwe se washira, amezi 5 se ubu burabyo bwayamara. Ntibishoboka. N'ubuzima bwacu ni nk'uburabyo. Uyu munsi ndavuga ubutumwa, ariko ejo nzaba ntakiriho. Kandi nje nibuka yuko nyuma yo kuvuga ubutumwa, nyuma yo gukora umurimo w'Imana, nzahemberwa ibyo nakoze. Ubu buri manganya n'uburyajya biri mu madini, abantu bihishe mu bintu by'Imana babeshya, byose ejo bizagaragara. Hari aho tuzahagarara mu rukiko, umuntu wese yivugira ibye, kandi abenshi bazamwara, bazakorwa n'isoni. Abangaba mureba ngo ni abanyacyubahiro. Njyewe iyo ndimo kuvuga ubutumwa aha ngaha mba naje kwisengera hano mu butayu. Icyakora rimwe na rimwe nkaza afite n'amakuru, nkavuga ni ngende njya gusenga, ariko n'aya makuru nyatambutse, kabone yuko hano tuba dukorera umurimo w'Imana nta kavuyo kaba gahari. Ariko iyo turi kuvugira mu ngo hari abo tubangamira, nuko nguko. Ariko iyo turi nk'hano ntawe tubangamiye. Imana ibaha umugisha rero, kandi igukize uburwayi bwawe, igukize diabete, igukize kanseri, iyo sida wanduye utabizi, Imana ikugereho. Nukuri tuzi ko Imana ishobora byose. Uwo mutwe udakira Imana ikugereho, ikugirira ubuntu. Yesu yaravuze ngo niyo mutakwizezwa n'amagambo nababwiye, nimwakwizezwa n'ibitangaza nkora. Imana igukorera igitangaza muri uku kwezi kwa 4 kutararangira. Imana igukorera igitangaza mu kwezi kwa 5, izagukorera ibitangaza muri uyu mwaka. Nibura bizahamye, bizakwereka yuko Imana ifite imbaraga. Imana ikora ibitangaza. Imana igukiriza abana bawe barwaye. Imana itanga ubwenge ku bana bawe. Imana abo bana bawe bari gutangira kuraruka, bakinjira mu ngeso mbi z'uburaya, Imana ibagereho mu izina rya Yesu. Wavuga utese kuki atadusengeye? N'uyu mwanya ndi kubyatura, ndi kugusengera, amahoro y'Imana agere mu mutima wawe. Uratunze, ugenda mu modoka nziza ya Rava, ugenda mu modoka nziza ya Parado, ugenda mu modoka nziza ya V8. Ariko nubwo uyigenda mu buza amahoro, Imana iguha amahoro yo mu mutima mu izina rya Yesu. Ufite akazi kaguhemba amafaranga menshi, ariko ubuza amahoro, Imana iguha amahoro mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana, kandi nawe nkomeje kukwingingira Imana kugira ngo Imana ikugirire neza. Mana data wa twese uri mu ijuru, ndagushimye mu izina rya Yesu ko wumva gusenga kwacu. Wewe waduhamagaye ngo dukore umurimo wawe, twamamaze ubutumwa. Message wari wampaye ndayitambukije, kandi igiye kugera ku bantu batandukanye. Ndasenze kugira ngo umuntu wese uzumva ubu butumwa azagirirwe neza nawe. Umwuka wera azarushaho kumufasha gusobanukirwa neza, kugira ngo yumve icyo uvuganye nawe. Mboneyeho gusengera abantu bawe, abarwayi n'abarwaje, aba bose ubagereho. Mwami, abantu baduhaye ibyifuzo bose ndabasengera, abo Satani yo gushaka gusenyera ingo, wubaka ingo zabo. Abafite abana babananiye, nukuri ugere ku mitima y'abari abana, ubarinde uburara n'ubwomanzi. Kandi Uwiteka Imana urinde amakuba n'ibyago abantu bawe. Mwami Uwiteka, tugeze mu bihe bikomeye, ariko ndasenze kugira ngo uhagarare ku bantu biringiye izina ryawe. Hagati y'umupagani n'umuntu wawe haboneke mu itandukaniro. Haleluya. Uko wambwiye ko ugiye kugirira neza abantu bawe nk'uko warengeye Eliya ukamuhuza n'umugore w'Iserafati, abari gufata abakozi bawe bahuze n'abantu bazima bafite umutima w'urukundo, kugira ngo abantu bawe badaseba, izina ryawe rikagawa. Mu izina rya Yesu ndasenze kugira ngo tugirire neza. Waraduhamagaye muri iki gihe cya none, hari abantu benshi bishingikirije ku bwenge,
ariko mwami wambwiye ko ubwenge bw'abanyabwenge buzabipfabusa. Hariyo mpamvu wambwiye ngo igifaransa kigiye gukama n'icyongereza kigiye gukama, ibyo abantu bishingikirijeho bigiye kuba ubusa. Ndasenze kugira ngo mwami udushoboze gukiranuka, tugendane nawe kandi tukugirire icyizere, kuko ariwo Mana yo kwizera. Mbigusabye nizeye ko bikoze mu izina rya Yesu, amen. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Shalom shalom.